Nitabe. Fata iyo telefone wita uwo muntu. 07859 824. Voilà, dore nguyu, yego. Eh, big man, big man, big Merci, man. merci, merci, ça. Ah, nimero yanjye rero ngiyo. Yo. Agutwaye indege. Umuntu atwara n'igikamyo. Wowe igafasha. Reba sha, reba sha. Reba sha. Eh. Ngiye kuba mvuye muri live. Twagiye. Uyu mutima ari muzima. Oya, oya, itonde, itonde yanjye. Itonde yanjye. Icyo kijya gukora icyo aho ngaho. Uririmbire Uyu umusore. musore. Icyo kirimo Rata. kirakora Umusore wamutwaye Nimero nayishyizeho. ikamyo. Nimero nayishyizeho rata. Kiramani. Yo. Urwo ruhungu rw'amatatu ruva aho ngaho hagati. Ntabwo tugesha. Gira kuko. Mbaye iki? Yari yambaye isaha ku kuboko. Yari yambaye ishati yareze ubuso. Yari yambaye ikamyo. Ntabwo yatemaga ibiti. Mbona abanyarwanda. Dumba. Abantu bari koza amafaranga, ni abantu batwara ibikamyo, abantu batema ibiti. Ab'ibiti ni mu biti, mu bishanga, mu bigori. Ati, ibikipe byo mu biti ntabwo bijya bitanga amafaranga. Katandemera, katari kundemera giye. Nimero ngiyo nayishyizeho rata boss. Thank you, thank you. Iyo ngiyo ubona niyo yanjye, niyo nshuti ya Nike, niyo mazina yanjye. Ku bafana banjye murimo murabakura ibyinyo. Nta kibazo, nawe ubwo nyine uri kuturemera nyine ubwo turi gukora, nawe se ko nta kintu waduha, nta kintu watumarira. Instagram. Nicyo kintu cyonyine tubona twagukuraho. Sheri wanyandikiye Sheri. Eh, ya, wandikiye Dumba, wandikiye Dumba. Namwandikiye ndabisobanura. Yamwandikiye, yamwandikiye. Ndi kubabara. Reka na Dumba nubwo afite uruhare nawe ni umuntu. Akora ati sheri uri mwiza rata. Dumba ni mwiza, Dumba ni mwiza, Dumba ni mwiza. Njye ni umugome. Ariko ni Dumba ni mwiza. Dumba ni mwiza. Ntabwo Reba uru ruhara ni urwe. Uru ruhara ni urwe, uru ruhara. Basi babwire ko ndi mubi Ntabwo bishime. menyereye gukubitwa mu Babwire buzima. ko ndi mubi bishime. Kuri mubi bazi. Eh, nibyo rero. Dumba. Bamwe barahamagarira mani.